Mwiriwe neza, mugabo mwiza, umunsi wagenze neza? Niriwe, umunsi ni mwiza rwose, wagenze neza. None chéri, ko ndeba umeze nk'ufite ibibazo, byagenze bite? Ko mbona utishimye, ufite ibihe bibazo? Mfite ibibazo nyine, mfite ibibazo mu kazi. Mfite ibibazo mu kazi. Ihangane, ihangane rwose, ariko ntukavuge ngo mfite ibibazo, ujye uvuga ngo dufite ibibazo, kuko ubu twabaye umwe, turi umwe rwose, ujye uvuga ngo dufite ibibazo. Ntiwumva se ahubwo uri umugore w'igitangaza rwose. Dufite ibibazo, dufite ibibazo mu kazi. None ni ibihe bibazo byagutesheje umutwe? Cyo no mbwira, mbwira. Nyine ubu tuvugana, sokereteri wacu aratwite, twamuteye inda, twamuteye inda. Aratwite, amuteye inda, gaterwe kuwa kajwiga. Imbwa gusa. Abagabo baragwirara umuhiri imbere gusa, babuze abo bita igwesha. Ntuzongere kuvuga ngo twateye, gaterwa amacumu acanye, vuga ngo nateye. Kuri iseseme aho ngaho. Ariko nyine mfite n'ikindi kibazo, sindi kubona neza uko nkoresha n'icyo ngomba gukoresha miliyoni 10 bampaye ejo muri pansiyo. Ejo bampaye miliyoni 10, ariko sindabona neza icyo ngomba kuyakoresha. Nacyo ni ikibazo nyine mfite kiyongera kuri icyo cya mbere nari nkubwiye, nako mfite. Ngo nguki? Ariko sinakubujije kuvuga ngo mfite, sinakubwiye ko ugomba kuvuga ngo dufite, turi umwe. None se ari hehe? Uyafite hano? Uyafite hano? Oya, uwo musekiroteri niwe uyabitse n'ubundi, niwe uyabitse ubu ngubu, niwe uyafite. Mbese reka rero tujye inama. Ayo mafaranga genda uyazane, genda uyazane rwose, icyo gukoresha turakigira hamwe, ni umwana tuzamurera, erega burya umwana ni umugisha, tuzamurera. Wiriwe munyamabanga mwiza, uri umunyamabanga mwiza rwose, uyabika yose amabanga. Niriwe, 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 ariko sinzi ko bitazadukoraho pe, ubu naraye ngisha imitima inama y'uko ngomba kubigenza, ese nzamubyare cyangwa? Tugomba kumubyara, tugomba kumubyara n'ubundi rwose, umwana ni umugisha, tuzamurera, ubu se yahatunanira? Ahubwo narinje ngo ya mafaranga naraye nkubikije uyazane, ndashaka kuyakoramo umushinga rwose, kugira ngo nyine tuzabe dufite n'amafaranga ahagije. Ugize uti iki di? Ngo amafaranga nayashyize kuri konte boroke, cyangwa urashaka kuyaha nyiramama wanjye ra? Nayagize boroke. Gushaka andi tukaba ariyo dushora. Ntibyumvikana. Reka ngende, ariko tuzabisubiramo ejo. Ye oya, tugomba kubisesa akagaruka. Vuga uvuye aho ugenda. Amafaranga nta n'iritoboye ryamvaho ubu. Namaze kwizirikaho di, ndabazi, ndabazi, ndabazi. Ubwo rero yibwiraga ko aje kundeba mu bwonko ngo anshuke. Namubeshye nta n'inda mfite. Ngeze babona se tuzabaho dute? Nta nda mfite rwose, ndadukenyereraho. Aha nikoze mu nda bahu, noneho ndarutahamo ra, ndasobanurwa nziganisha he kuko ubu ndafata uyu mwanzuro. Yewe, noneho arayica. Reka tubisabire rwose, tubinginze mukore subscribe kuri Bwenge Media, cyane cyane ko nta kiguzi bitwara gukora gusa kuri subscribe, ukore na like. Turabashimiye rwose abantu b'abagabo babikoze.